Bavandimwe banyarwandakazi banyarwanda, namwe mwese muteze amatwi iki kiganiro. Ni ikiganiro twise dusobanukirwe. Ni koko rero dukeneye gusobanukirwa amateka y'igihugu cyacu, ibihabera muri iki gihe, amateka ya kera hashize n'amateka wenda dushobora kwandikira hamwe tuvuga icyo twifuza ku Rwanda ruzaza ejo. Uyu munsi rero ikiganiro dusobanukirwe kiribanda ku mvugo n'amagambo yavuzwe n'umwe mu bategetsi bakomeye b'igihugu cyacu, bwana General James Kabarebe. James Kabarebe muramumenyereye, ni umuntu wakoze imirimo myinshi inyuranye. Yabaye chef d'état major w'igisirikare cy'u Rwanda, yabaye ministre w'ingabo, ni umujyanama wa Perezida Kagame kera ndetse igihe cy'intambara ngo niwe warindaga umutekano wa Kagame, akanakora ubutumwa bw'ibanga bukomeye cyane cyane ubwo kwica abaturage no kwica abo Kagame yifuza kwica bose, ndetse n'abasirikare b'inkotanyi mu bagomba kubambwa. Ni James Kabarebe wari ubishinzwe. Muri iki gihe rero akunze kugaragara cyane no kumvwa mu biganiro bikaze, ibiganiro mbese wagira ngo ni amagambo ya Perezida Kagame abasubiramo, dore ko bahuje imvugo. Ejo bundi nk'uko mwabibonye hari video yasohotse. Video yaje ikurikira indi nanone yo mu kwezi kwa 11 2019, aho umuntu yitonze asanga General James Kabarebe abiba ivanguramoko mu gihugu cyacu, abiba inzigo hagati cyane cyane y'abahutu n'abatutsi. Ariko muri iyi video ejo bundi twabonye twese, ageze naho kubiba inzigo n'inzangano n'urwango hagati y'abahutu n'abatwa, aho abwira abatwa ati murabe maso, abahutu bagambirije kubiba utwanyu duke tubahaye. Avuye ku batutsi abwira ati abahutu n'abantu babi, urubyiruko rw'abahutu rufite ingengabitekerezo ya jenoside. Ibyo ni byo mu kwezi kwa 11 twarabibonye, twagize n'icyo tubivugaho. None ageze naho avuga ko abahutu ni n'ibisambo, ko biba abatwa. Akavuga kandi ko ari abatwa bayimubwiye, ko ari umutwa wabivuze. Ni ukuvuga ko ishusho nshya y'ikitwa umuhutu ni ubwicanyi iyo bivuzwe n'abacikacumu b'abatutsi, none abahutu babaye n'ibisambo mu maso y'abatwa. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ariko tugarutse ku kiganiro yagiranye n'urubyiruko, hari umwe mu basore bari mu cyumba mu nama hamwe na General Kabarebe wamubajije ati ariko sinyakubahwa, iyi gahunda mwakoze nziza yo kubakira abatishoboye, asa n'uvuga ati kubwanjye ndayishyigiye kandi ndayishima. Gahunda ya Ndi Umunyarwanda nayo ndayishima kandi ndayishyigiye, nk'uko abanyarwanda bose ntawakwanga gushyigikira gahunda yitwa Ndi Umunyarwanda. Ipfa kuba nyine koko ari gahunda yubaka ubunyarwanda idatanya abanyarwanda. Umusore rero akavuga ati njye ndasanga iyi gahunda yo kubakira abatishoboye mu rwego Rwanda umunyarwanda, aho kugira ngo yubake imitima y'abanyarwanda, aho kugira ngo yunge abanyarwanda ibegeranye, ibagire umwe mu gihugu cyabo basangiye, irabacamwe imirwi, irabacamwe ibice, irabatanya kugeza naho leta itangiye kubaturisha ahantu hanyuranye, nk'uko nabibonye muri Afrika y'Epfo, igihugu nagezemo
ubwa mbere muri 1987 systeme ya apartheid yari ikiganje. Iyo miturire y'abazungu bari batuye ahanyuranye n'abirabura, abahindi nabo bagatura ahabo, bari bitwa imvange aribo bita aba metis, nabo bakaba bari batuye muri za quartier zabo ku itegeko rya leta, naho abirabura bakajugunywa ku butaka bw'ubutayu, ku butaka butera, ahantu mbese badashobora kugira aho bahurira n'abazungu cyangwa nabo ba metis. Kandi benshi babaga baravutse ku bagore b'abiraburakazi, ariko iyo bamaraga kuvuka bafite agasura k'abazungu barabimuraga bakajya kubatuza ukwabo kugira ngo batabana n'abandi birabura. Iyo gahunda uriya musore nibyo ashaka kuvuga ati murashaka kutuzanamo cyangwa mwazanye apartheid yo kudutandukanya. Bihishiki kugeza aho leta ishyira abana b'abatutsi bacitse ku icumu ukwabo. Iyo tuvuga abacitse ku icumu mu Rwanda ni ukuvuga abatutsi bose mu by'ukuri bari mu gihugu mbere ya 1994. Abo bakababwira ko bagiye kubakira amazu yo kubafasha, ariko bakaba parka, ni ijambo rikoreshwa neza mu Gifaransa, parquet, nkuko ufata parking ukayuzamo amamodoka, ukubaka n'indi hakurya nayo ukayishyiramo andi mamodoka. Umusore akavuga ati ntaho tuzaba tugihuriye kuko muradutanyije, abaturanyi nibo bagenderana, abasore n'inkumi baturanye nibo baganira, nibo basabana, none mwe muti inzira karengane z'abatutsi abazo ni bature hariya, nako abacitse ku icumu rya jenoside y'abatutsi ni mugende mutura kwanyu, mukubakira n'abatwa abitwa abasangwa butaka bakabubakira ukwabo nabo. Umusore ukabona afite n'isoni zo kuvuga ijambo abandi, abo yita abandi, abanza gusa n'uwibagiwe uko babita, aza gutora aravuga ati abahutu. Icyo kintu kirakomeye. Kuvuga abatutsi bacitse ku icumu biroroshye, kuvuga abasangwa butaka biroroshye, ariko kuvuga abahutu usanga abantu basa n'abababwa gusohora iryo jambo nkaho ari ruvumwa. Icyo ni ikintu abakurikira Radio Ibuka bose tugomba gutekereza, tukazakomeza no kujya tukiganiraho kugira ngo twunge abanyarwanda, aho kugira ngo tubace mu bice, aho kugira ngo dusandaze ubumwe Imana yari yaduhaye. Ubwo rero ibisubizo General James Kabarebe yamuhaye turabyumva mu kanya, ntabwo nshaka kubisubiramo kuko biteye isoni, sinabona aho mbihera ngo ndabisubiramo. Munsubiye mu kibazo umusore yatanze, Kabarebe murekeye amagambo ye y'ukoza soni, ibisubizo yahaye uriya musore n'amagambo y'ibitutsi byibasira ubwoko bumwe bw'abahutu Kabarebe yakoresheje. Turabanza twumve ikibazo uriya musore yamubajije, niturangiza dukurikizeho igisubizo General Kabarebe yamuhaye. Nyuma yaho rero Radio Ibuka bose yasanze bitaba bihagije, twasanze ari byiza gutumira abantu banyuranye, abanyarwanda banyuranye b'inararibonye, b'impirimbanyi mu kurengera ikiremwa muntu, kurengera demokarasi no kurengera ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, abantu basobanukiye mu mateka y'igihugu cyacu, kugira ngo iyi mvugo ya General Kabarebe na politike ishyigikiye yo gutanya abanyarwanda bayisesengure, bageze ku banyarwanda ibitekerezo. Kandi Radio Ibuka bose ibasezeranyije ko ibiganiro kuri iyi ngingo bitazarangira vuba, tuzakomeza kujya tubivuga, ariko dutanga noneho n'ibitekerezo byatuma ibisebe n'inkovu bikira, abanyarwanda bagaca inzigo, ubutegetsi bwa FPR inkotanyi bukomeze kubabibamo, abanyarwanda bagasezerera burundu iyo politike ya apartheid yo kwibasira ubwoko runaka mu gihugu cyacu. Twibutse ko iyo politike yo kwibasira ubwoko niyo yahekuye u Rwanda mu myaka 40 yashize. Abanyarwanda bapfuye ari benshi, abanyarwanda baravanguwe, abanyarwanda bararenganyijwe, abanyarwanda barahejwe bazira ubwoko bwabo. Jenoside yo muri 1994 nubwo yaje ikurikira intambara
ariko ntabwo yari gushoboka iyo hatabaho politike yavanguye yaheje ubwoko bw'abatutsi. Jenoside yo muri 1994 ntabwo yashobora kuba iyo mu Rwanda hataba politiki ivangura amoko iheza bamwe igatonesha abandi. Muzi rero aho byatugejeje, abanyarwanda barishwe, FPR iraruyogoza, intera hamwe zirica ziratsemba zimara abatutsi mu gihugu hafi kubarangiza. FPR nayo ikagenda irimarima abahutu hirya no hino kugeza naho yabasanze muri Kongo ikica ibihumbi amagana. None FPR kuyunze kubwira abanyarwanda ko ari yabohoje igihugu, ko ari yahagaritse jenoside, irabiba amacakubiri aruta ya kera ahubwo kugeza naho ituza abaturage bakurikije amoko anyuranye, ikabatuza ahantu anyuranye. Reka twumve amagambo yavuzwe muri kiriya kiganiro. Nkuko mbivuze, twumve ikibazo umusore yabajije General Kabarebe, noneho mu kanya turaza gukurikiza igisubizo yamuhaye. Reka twumve ibibazo umusore amubaza. Bakira abatishoboye, ariko ugasanga abasangwa butaka babubakiye ukwabo, ubwo abo nibo bitaga abatwa. Noneho akabona gahunda yo kubakira abacitse ku icumu nabo ukwabo. Aho ngaho abasangwa butaka hariya, abacitse ku icumu hariya, ubwo abasigaye bivuga ngo ni n'abahutu basigaye. Ese icyo kintu urubyiruko rukunda kugendana wenda nk'ahantu h'ahaturanye, abantu baturanye bakunze guhita bagendana cyane ku buryo babibona nko kwironda. Babatwa ubwo bazagenda ukwabo, uhita ubona ko bironze. Abandi bacitse ku icumu nabo bagenda ukwabo, n'abandi basigaye bagenda ukwabo. Ese iki kintu nta kintu kizabangamira kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda? Murakoze. Mwiyumviye ikibazo cy'ingutu umusore abaza General James Kabarebe. Ni ikibazo gifite aho gishingiye, kuko uriya mwana ibyo avuga si ibyo yarose, ni ibyo abona buri munsi. Akavuga ati rivangura nitwe rizagiraho ingaruka, kuko bari dushoramo ntibazaba bakiriho, bazaba barisaziye baragiye, ariko twe tuzishyura ingaruka ziri vangura bari kubiba mu gihugu cyacu. Inzangano, kutwanganisha n'abavandimwe bacu b'abahutu, bakageza naho batubuza guturana nabo. Uriya musore rero ndagira ngo mushimire mu izina ry'abakunda abanyarwanda bose batavangura, mu izina ry'umuryango hagarariye Ibuka Bose Rengera Bose, ndagira ngo mushimire kuba yaravuze mu izina ry'abanyarwanda, kuko abanyarwanda benshi nibiriya batekereza. Abanyarwanda ntabwo bakunda ivangura, abanyarwanda ntibakunda kwanga bagenzi babo. Abanyarwanda barambiwe inzigo ubutegetsi bukomeza kubiba mu gihugu cyacu. Reka noneho dutega amatwi General James Kabarebe, twumve igisubizo agenera uriya musore, tuzirikana amagambo avuga, kandi tujye dutinyuka abategetsi b'u Rwanda tubabwiza ukuri, kuko nindukomeza guceceka bizageraho biduhitane twese. Kabarebe, uhawe ijambo. Yavuze ngo ibyo kubakira abantu kwabo, ngo abana abacitse ku icumu kwabo, abana n'abatwa ukwabo, ngo abandi Yesu abahutu ngo ntabwo azi aho bari. Ngira ngo nta polisi ya leta ihari yo kuvuga ngo buri bantu bubakirwa ukwabo. Iyo ntabwo nyizi. Nta leta irigera ivuga ngo aba bubakirwa aha, aba bubakirwa aha, aba bubakirwa. Ariko yubakira abakeneye amacumbi. Niba bacitse ku icumu koko barayakeneye amacumbi. Kububakira ntacyo bitwaye, ni nacyo ugomba gukora uri leta, ugomba kububakira. Niba hari abatwa badafite amazu, hariwo kuko nari ishinzwe Rubavu, nk'uko uriya musore yabivuze, nari ishinzwe Rubavu nkiri muri cabinet. Hariwo twubakiye inzu witwa ngo ni umutwa, genda mwita umunyarwanda ariko abandi bamwitaga umutwa. Inzu yuzuye yanga kuyijyamo, bamusanga yaraye hanze ku muryango. Barambaza bati kuki utaraye mu nzu yawe?
atoya ati inzu yanjye naraye nyirinze kugira ngo abahutu batayiba. Ubwo urumva ibyo ni ya myumvire ivangavanze ya kera y'iki confusion urumva. So icyo nzi gikorwa n'iyi leta ni ukubakira abatishoboye. mumaze kumva ijambo rya General James Kabarebe asubiza umusore wari umubajije impamvu gahunda ya Ndi Umunyarwanda idahuza abanyarwanda ahubwo isa nibatandukanya, bamwe ikabatuza uruhande rwabo, ubwoko bw'abatutsi bakajya ukwabo, abatwa bakajya ukwabo, abahutu bakajya ukwabo, cyangwa se bo ntibanabubakire. General James Kabarebe amagambo yasubije mumaze kuyumva. Tukaba twatumiye umugabo witwa Jabo Akishuri. Jabo Akishuri n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka United Freedom Fighters UFF Indangamirwa. Bwana Jabo, watubwira icyo utekereza ku magambo ya General James Kabarebe? Ndabashimiye kuba mwantumiye kuri radio yanyu Ibuka Bose Rengera Bose, kubera ko rero ari ubwa mbere mvugira kuri iyi radio, kandi hakaba wenda hari n'ikintu gishya twungutse muri iyi minsi. Ndagira ngo ntangire nibwira abatwumva, nubwo nzi neza ko abantu bamaze kumenyera, ariko kandi nkuko maze kubivuga muri iyi minsi twungutse ikintu gishya, numva nagira opportunité kukivuga. Nta kindi rero duherutse gushinga ishyaka UFF Indangamirwa. UFF bisobanura United Freedom Fighters mu rurimi rw'icyongereza. Ngenekereje mu kinyarwanda no kuvuga ko ari abaharanira impinduka bishyize hamwe, niko nabivuga, cyangwa se washaka kugenda mu buryo buri literal yavuga abarwanyi bishyize hamwe muri make. Mwantumiye rero kugira ngo ntange ibitekerezo ku kibazo giherutse kubazwa General James Kabarebe mu nama yari yamuhuje n'urubyiruko, aho umwe mu rubyiruko yamubajije ati ese biriya bintu byo gutuza abantu abacitse ku icumu bagatuzwa ahantu hamwe, ubundi ukumva ngo hatujwe ngo basangwa butaka aribo batwa, ntabwo gishobora kubangamira gahunda ya Ndi Umunyarwanda, kuko hari abandi baba batatujwe muri ubwo buryo? Uwo mwana ndetse yaravuze ati wenda bashobora kuba ari abahutu, uretse ko wenda giye numva nahakosora gato, ndibwira ko abantu baba batatujwe mu midugudu bose atari abahutu gusa, kuko ari n'abatutsi bishoboye n'abatwa bishoboye baba batajyanywe mu midugudu kuri ubwo buryo. Ariko mu by'ukuri wenda icyo uriya mujene yashaka kuvuga ko buriya buryo bukoreshwa bwo gutuza abantu ahantu hamwe kandi bafite inyito imwe bitwa abacitse ku icumu. n'urugero tukaba tuzi ko abacitse ku icumu rya jenoside kuri abatutsi nyine ari abatutsi, ni ukuvuga ngo ni ubwoko bumwe buba bwatujwe ahantu hamwe, hanyuma n'abandi bitwa ngo basigajwe inyuma n'amateka nabo ni abatwa, nabo ni ubundi bwoko bumwe. Bikaba bigaragara ko rero iyo midugudu mishya iba yubatswe cyangwa se iba yatujwemo abo bantu ari imidugudu mu by'ukuri umuntu yakwita y'ubwoko runaka, kandi bukaba ubwoko bumwe. Mu by'ukuri rero icyo uriya mujene yavuze nicyo kuko iyo utuje ahantu hamwe abantu bamwe, kandi mu by'ukuri hari abandi bantu bashobora kugira uburyo baba identifiye, nibyo byari byo twita mu rurimi rw'igifaransa communautarisme. Umuntu wenda yagenekereje ni nk'ubwironde, ni ubwironde. Iyo ukoze ubwironde rero bushingiye kuri icyo kintu cya communautarisme, ni ukuvuga ngo ubuvukishije ubundi bwoko bushya. Iyo uvukishije ubundi bwoko bushya mu gihugu nka kiriya cyacu n'ubundi gifite ibibazo by'amoko, ni ukuvuga ngo ubukreye ubundi bushyamirane, ni ubundi bushyamirane uba uriho urema bwiyongera ku bushyamirane bwari busanzwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bushingiye ku moko
atatu twari dufite mbere ya 1994, abahutu, abatwa, abatutsi. Impamvu bivuga ntyo nuko nyuma yaho hiyongereho ubundi ziri identification nazo zifite tendance yo kumera nk'amoko, kuko haje abantu abavuye hanze, bamwe bakiyita ngo nabasajya, abandi bakiyita ngo nabajepe, abandi bakiyita ngo n'abadubayi, ariko byashaka kuvuga aho bagiye baturuka. Abo bitaga abasajya n'abaturutse mu gihugu cya Uganda, abo bitaga abajepe n'abaturutse mu Burundi, abo bitaga abadubayi n'abaturutse muri Congo, ndetse n'abaturutse muri Tanzania. Hari n'abaturutse hanze, ariko ngira ngo abantu iyo bashaka gutanga izo nyito bareba hari umubare munini, kuko abanyarwanda bari barahunze muri 1959 baje baturuka mu bihugu byinshi bitandukanye. Ibyo bintu rero byagiye bigaragara nyine ko hakomeje kubaho nyine ubwo bwironde, aho abantu bagiye baturuka hamwe usanga bakomeza kugendererana, usanga bafite ibintu byinshi bahuza by'umuco, ariko byo wenda ntabwo byagize ingufu nyinshi cyane, bigenda bigabanuka. Aho bugifite ingufu nyinshi tubibona ni ku bantu bagiye baturuka muri Uganda, nibo bakomeje kugira ikintu cy'ubwironde mu buryo bugaragara, kuko nibo bakunda kwironda mu mirimo. Ugasanga imirimo nyoboragihugu yo mu nzego zo hejuru nibo bayifite, ugasanga ibintu bigo by'ubucuruzi cyangwa ibigo bikomeye bya leta nibo babifite. Ugasanga mbese hari ibintu byinshi cyane bibahuza, bibatandukanya n'abandi, ku buryo nabyo ntawatinya kubyita ko ari ubundi bwoko bugenda buvuka. Nuko amoko agenda avuka, ko amoko avuka habanje ubwironde. Iki kibazo rero umujene yabajije nicyo rwose gifite ishingiro. Buriya buryo rero bwo gutuza abantu bahawe inyito runaka ahantu hamwe, nk'uko nemaze kubivuga hejuru, buteza ikindi kibazo. Abantu kuvuga ngo umara gukemura ikibazo cy'imiturire, ugasanga buteje ikindi kibazo cy'ubwirone cyangwa cy'ivangura, cyangwa se cyo kuvukisha indi communauté nshyashya, kandi n'ibibazo wari ufite muri communauté rusanganywe mu by'ukuri utarabirangiza neza. Ugasanga habayeho ubushyamiranye hagati ya quartier zituranye, ariko zidatuwe n'abantu bamwe. Ugasanga ngo hariya ni mu bacitse ku icumu, cyangwa se hariya ni mu batutsi, cyangwa se sinigitangaza kwa kumva bavuga ngo hariya ni mu nyenzi, abandi ngo hariya ni muri aba, abandi ngo hariya ni muri aba. Ibi byose rero umva, ubu mu gihe utarabasha kujera ibibazo bya mbere ufite, ubu urimo kongeraho n'ibindi. Mu gihugu nk'u Rwanda gifite ibibazo birenga 1000, nk'uko papa yigeze kuvuga ngo pays de mille collines, pays de mille problèmes. Nkaba rero numva biriya byakozwe na leta, cyangwa se bikomeje gukorwa na leta, byari bikwiye kuvugururwa. Mu by'ukuri nemera ntashidikanya rwose ko kubakira abantu batishoboye, abacitse ku icumu cyane cyane, ari igikorwa cyiza. Ariko nanone nemera ko atari bo banyarwanda bonyine bababaye mu gihugu cyacu cyose. Si bo banyarwanda bonyine batagira icumbi. Hari abantu batuye mu bishanga barimo gusenyerwa bagahabwa 90,000 nta yindi mpamba bahawe, kandi ndabarahashowe byinshi. Abo nabo barababaye, bagombye nabo gutekerezwa. Hari abantu bahungutse bavuye mu bihugu hirya no hino, cyane cyane muri Congo, bakaza wenda bagasanga ingo zabo zarabohorwa, cyangwa ibintu byabo byaratangwa mu buryo bw'uburiganya. Abo nabo igihugu kigomba kubatekereza, kuko ikibazo dufite muri Afurika cyangwa se mu Rwanda nuko buri gihe hajyaho ubutegetsi bushaka kurengera inyungu z'igice kimwe cy'abaturage bukabangamira abandi baturage. Nyamara ubutegetsi, konflikt bwaba bwaraturutsemo ubwo aribwo bwose kugira ngo bufate ubutegetsi, bwagombye kuba ijisho ry'abaturage bose, batarebye ngo iki gice kibarizwa muri ideoloji runaka cyangwa se mu bwoko runaka, iki kibarizwa muri ideoloji runaka. Ni ukuvuga ko ubutegetsi buriho bw'u Rwanda ubu ngubu bwagombye kurebera abanyarwanda bose muri rusange, rutitayeho kureba ngo aba ni abacitse ku icumu, aba ni abavuye muri Congo bahungutse, aba ni abahutu, aba ni abatwa, aba ni abatutsi. Bakavuga bati mu Rwanda dufite ikibazo cy'abantu badafite aho baba, bakeneye amacumbi kandi batishoboye. Icyo kibazo bakakirebera muri rusange, bakagishakira isubizo muri rusange, bakubaka imidugudu ahantu hatandukanye. Noneho barangiza bagafata ba bantu bakabatuza muri ya mazu, mu gihe amazu yaba ari make wenda kubera ubushobozi bw'igihugu. Niba igihugu kiravuze tuzabikora buhoro buhoro, bakareba abababaye cyane, abo twakwita prioritaire, bakareba abababaye cyane, akaba ari bo babanza gutuza. Ariko bitavuze ko ngo ababaye cyane ngo arabacitse ku icumu gusa. Oya, umuntu wese utagira aho haba kandi akaba adafite n'ubushobozi bwo kwishyura icumbi, nawe yabarwa mu batishoboye, hatitaweho kureba ubwoko bwe, noneho bagaturanya. Aho rero haba icyo bita mu Gifaransa
cohesion nationale. Cohesion nationale ni kuvuga ngo abantu bafashwe mu buryo bumwe kandi bigishwa ibintu bimwe, ndetse ibyo bigishijwe bishyirwa mu bikorwa mu buryo bumwe. Ariko ntabwo uzigisha ndi umunyarwanda, ntabwo uzigishwa cohesion nationale nurangiza ngo bamwe bubakirwe ukwabo abandi basenyerwe bahabwe 90,000 ku mazu. Tuzi ko 90,000 ubu ngubu bitakigura n'amabati ngira ngo 10 nubwo ntaruka mu Rwanda, ariko ntacyo bigura ku muntu wasenyewe inzu ye, cyane cyane ko na metero kare ziba zigize ikibanza iyo nzu yari irimo ziba zidahwanye n'ibyo 90,000. Kuko rero ntabereyeho kunenga gusa, reka mbonereho ntange igitekerezo cy'uburyo mbona bunoze bwo gutuza abatishoboye muri rusange. Icyambere, kubakira abatishoboye ahantu hatandukanye. Ni ukuvuga ngo ntabwo abatishoboye bakwiye kubakirwa kuri site imwe gusa, bakwiye kubakirwa kuri site zitandukanye. Ni ukuvuga ngo mu masegiteri atandukanye, kugira ngo hataho rya kosa ryo kurundarunda abantu bamwe ahantu hamwe. Kuko noneho niyo wafata abatishoboye bose ukabashyira hamwe, wenda utashingiye kuri ya kriteria bacitse ku icumu gusa, ugashingira kuri kriteria batishoboye b'abahutu, b'abatwa, b'abatutsi, ariko bose bakitwa batishoboye, nayo ni communautarisme ubushinze. Iyo habaye umudugudu munini ni hahandi baza nabo kubyara ikindi kintu cy'ubwironde, bashobora kumva yuko bagiye kuronda abandi, cyangwa se abandi bari aho ngaho nabo bakajya bumva ko ari ahantu nyine h'abantu batishoboye hasuzuguritse. Inaha babyita de banlieue. Banlieue biva ku ijambo bivuga ngo ni nka banir. Banir ni kuvuga ngo ni nk'ahantu mbese hasuzuguritse cyangwa se havumwe. Numva rero bidakwiye, ahubwo site zigomba kuba ahantu hatandukanye kandi zigatuzwa ku buryo bene ayo mazu ataba umubare munini cyane ku buryo bigaragara ko abo bantu nye nabo bakoze indi community nshya cyangwa se ubundi bwoko bushya cyangwa se indi population nshya, bityo bikaba byateza umwuka mubi. Mu gihe rero byamaze kubakirwa, ni ngombwa ko izo site zigomba gutuzwamo abanyarwanda b'ingeri zose bakeneye ubwo bufasha, hitawe nako mumbabarire kuba babaye kurusha abandi, hakirindwa kugenda ku nyito z'inzaduka. Inyito z'inzaduka ni ukuvuga ngo ni inyito abantu bagiye bitwa nyuma y'intambara zitari zisanzweho mbere ya jenoside ya 1994. Bitabaye ibyo rero, ingaruka zishobora kuba nyinshi kurusha ikibazo twifuza gukemura. Ndagira ngo nsezereze aho ngaho, nongera kubashimira ko mumpaye umwanya wo kugira icyo mvuga. Murakoze. Umuvandimwe witwa Stan Rwanda Rugari twamusabye kutubwira icyo atekereza kuri iriya mvugo y'ubutegetsi bw'u Rwanda, hakoreshejwe nanone ijwi rya General James Kabarebe. Iri jambo tuvuga ni iriya jambo yasubije umwana w'umusore wamubazaga anenga mbese ivangura riri mu gihugu cyacu. Reka tumwumve. Nitwa Stan, ntuye hano mu gihugu cya South Africa. Nshimiye radiyo Ibuka bose kubera akanya nk'aka iba yagennye kugira ngo abantu basangire ibitekerezo cyangwa se tuganire ku bibazo bimwe na bimwe biba byugarije abanyarwanda, haba mu gihugu cyangwa se hanze. Ariko muri aka kanya nagira ngo ngaruke kuri aka kavideo gato aho Joseph Uwimana yabazaga ikibazo Kabarebe avuga ati, ko mu byo tuzi hari gahunda ya guverinoma yo kubakira abanyarwanda ariko ikaba yubakira bamwe abandi kabareka. Yagize ati, abasangwa butaka barubakirwa ari bo batwa, abacitse ku icumu barubakirwa ari bo batutsi, ariko hakaba n'igice gisigaye, cyo gice nticyubakirwa ntikinavugwa. Yewe yanatinzeho avuga ati babandi ageze aho ati abahutu. Ni ukuvuga ngo umuhutu yabaye igicibwa, n'iryo zina kurivuga biragoye. Ariko iyo bigeze muri gahunda ya ndi umunyarwanda baravuga bati umunyarwanda wese yibonemo. None uyu musore aravuga ati, ese ko iki gice kitabonekamo ibyo ni ibiki muri gahunda ya ndi umunyarwanda? Ese mu minsi iri imbere bizagenda gute? Ko mbona ba bantu bubakiwe ukwabo b'abatwa
bagendana bazaba banagendana cyane nk'urubyiruko, abo bacitse ku icumu b'abatutsi bakazaba bagendana, abasigaye nabo bakaba bigunze hariya bagendana. Ese iyo niyo gahunda yo kugira ngo twubake igihugu mu mugambi umwe wa Ndi Umunyarwanda? Ibi biragaragaza gahunda guverinoma y'u Rwanda ubwayo yashyizeho igamije kugira ngo itatanye abanyarwanda aho kugira ngo ibahuze. Gahunda ya Ndi Umunyarwanda, niba hari abatayisobanukiwe, ni gahunda yashyizweho kugira ngo itatanye abanyarwanda cyane cyane, ariko ikaba yaraje igira ngo iyobye urubyiruko. Ni muri izo gahunda Kabarebe ajya gusubiza kiriya kibazo yanyuze ku ruhande, ntabwo ari uko atacyumvise, ahubwo yacyumvise arakirengagiza kubera umugambi asanganywe, umugambi wo kugira ngo birengagize ukuri. Yamusubije ati ahubwo abantu bubakirwa ayo mazu, wa muntu uvuga utubakirwa anyura inyuma akajya kwiba ayo mazu. Urumva ko umuntu w'umuhutu aramugereranya ko ari umujura, ko ari igicibwa, mbese mu banyarwanda babarwa ntarimo. Umwana azakura avuga ati wa muntu ntashaka kuvuga ngo umuhutu, ariko akavuga ati aba ndabizi bakorewe ibi bikorwa, aba ndabizi barubakiwe. None se urwo rubyiruko ruzakura n'ibyo bisobanuro bizahezahe? Iherezo ni irihe? Umwana aravuga ati ese ko twari tuzi ko turi kubaka igihugu, tukaba umugambi wa Ndi Umunyarwanda warugombye kudujyana mu cyerekezo kimwe, ariko tukaba tutari kubibona neza. Ibyo bisobanuro byose nibyo yari yiteze ariko ntiyabibonye. Ari nayo mpamvu ngira ngo abakurikirana Ibuka bose cyangwa se ibiganiro nk'ibi aho biba binyuze, umunyarwanda wese yagombye kumva ko urubyiruko rwacu rurugarijwe, rukeneye ibisobanuro byo kugira ngo bamenye neza amateka y'igihugu cyacu, ibisobanuro byo kugira ngo barebe neza inzira zishobora gutuma igihugu cyacu kizubakwa. Ibyo byose bikazakorwa ari uko habonetse ubwitange bwa buri wese. Urubyiruko rugomba gusobanukirwa, haba ari ururi mu gihugu, haba ari ururi hanze, ariko niba bidakozwe bazakomeza bahere mu icuraburindi, ndetse ku buryo guverinoma y'u Rwanda yo izakomeza muri izo gahunda ikongeraho n'izindi, noneho uzasange urubyiruko ruzisanga mu gice badasobanukiwe, aricyo twakwita icuraburindi, batazi no gusobanura aho batuye. Murakoze rero, ibiganiro nk'ibi numva bigomba kuzajya bica kuri iyi radiyo Ibuka bose ari byinshi, umwana urubyiruko rugasobanukirwa neza u Rwanda urwo ari rwo, umunyarwanda uwo ari wo, gahunda ishoboka yo kugira ngo igihugu cyacu kizongere cyubakwe na buri munyarwanda wese. Murakoze, mugire ijoro ryiza. Banyarwandakazi, Banyarwanda, inshuti za radiyo Ibuka bose, turagira ngo twibutse ko mukurikiye ikiganiro twise Dusobanukirwe. Ikiganiro Dusobanukirwe ni ikiganiro kizajya kigaruka kenshi kuri radiyo Ibuka bose, tuganira ku mateka y'igihugu cyacu, ariko cyane cyane twibanda ku bihabera muri iki gihe. Nanone tutibagiye kureba inyuma ngo twibutse ibyabaye, ibyago cyangwa ibyiza u Rwanda rwahuye narwo mu mateka yarwo. Uyu munsi rero twibutse, nk'uko twabivuze dutangira iki kiganiro, tubibutse ko tubafitiye abashyitsi benshi, tubafitiye abatumirwa bari bubasobanurire icyo batekereza ku magambo aherutse kuvugwa na General James Kabarebe asubiza umunyeshuri watangazwaga no kubona leta ya FPR irimo yubaka ivanguramoko hagati y'abanyarwanda. Nicyo umuryango wacu Ibuka bose rengera bose ukunze kwita apartheid. Reka rero dukomeze twumve abashyitsi, twumve abatumirwa n'ibyo baduhishiye muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Murakoze. Mugana James Munyandinda nawe aratubwira icyo bitekerezaho. Uyu musore ikibazo arabaza ibintu azi, arabaza ibintu biriho, arabaza ibintu areba. Ibuka ko bari muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda, kandi ikigamije
iyo gahunda ari ugufasha Kagame gutuma abahutu n'abatutsi bahora bacitsemo ibice ubuziraherezo kugira ngo bose babe nta mbaraga bafite zo kuba bamurwanya. Ubwo urumva kubakira abacikacumu imidugudu yabo bakubaka n'abatwa ukwabo bagafata ubwo urumva n'abahutu nyine bafite aho batuye ubwo ndavuga bari imidugudu urumva ni ikibazo gikomeye cyane kuko byarashobokaga yuko bafata ahantu abanyarwanda bakahatura ariko umucikacumu udashoboye bakamwubakira inzu aho ngaho mu bandi cyangwa se umutwa. Kubatandukanya rero bifite icyo bigamije ni ikintu gikomeye. Urumva no kugira ngo bamwe bagiye bavuga bati hara ni hahandi hatuwe n'abatutsi, hano handi hatuwe n'abatwa, hani mu batutsi, hani mu batwa, hani mu bahutu. Urabibona? So ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo kijyanye no gucamo ibice abanyarwanda. Ni umugambi wa Kagame muremure. Icyo ngicyo abanyarwanda bagomba kukimenya, bagomba no kukivuga no kukiganiraho. Ndumva rwose biri muri ya process ya Kagame ya divide and rule. Ndumva aricyo naba mbivuzeho, ariko ni ibintu birebire cyane, ni bigari. Muvandimwe Abdul Hategekimana, nawe wumvise amagambo yavuzwe na General James Kabarebe. Usanzwe ukurikirana ibibera mu gihugu cyacu kandi uri impirimbanyi mu bya politike. Twagira ngo tugezeho umenyesha abanyarwanda igitekerezo cyawe, mbese utubwire uko wumvise ari amagambo y'urukozasoni ya General James Kabarebe, kandi si ubwa mbere koko yigaragaza nk'umuntu uvangura abanyarwanda aho kubunga. Ijambo ni ryawe bwana Abdul Hategekimana. Uyu mujenerali wa Kagame witwa Kabarebe ndabona atangiye gukabya. Yaratangiye abwira urubyiruko ati mwebwe barokotse itsembabwoko ryatsembye abatutsi, mwafashe igihugu. Hari abandi rero bari hanze bo batarokotse itsembabwoko ry'abatutsi, barimo biga, yewe babona n'amanota meza. Ababyeyi babo barimo bacuruza, bameze neza. Abo bantu rero n'abanzi. Urumva ubwo aho kugira ngo yunge abanyarwanda atangiye kumvikanisha ko hari abafashe igihugu bagomba kukibamo bakakimererwa neza. Abahunze niba baje kugira nabi, baje batagombye kwiga, batagombye kumererwa neza iyo bari, ngo nibaza no mu gihugu cyabo bazaye bameze neza. Abanyarwanda nyine abaciyemo ibice bibiri ku mugaragaro. Ibyo birarangiye, abantu baravuze gusa bisanzwe. None arongera ateranyije urubyiruko ati nta politiki ya leta ihari yo kuvangura. None se biriya wavugaga mbere hari aho byanditse muri politiki ya leta? Ntago byanditse, ariko rero mu bikorwa biragaragara nyine iryo vangura ryo gushyira bamwe ku ruhande abandi ku rundi, bamwe bakaba ibicibwa, bakacibwa ku byiza by'igihugu, abandi bakabyiharira, abandi barebera nyine. Nta macakubiri ateye ubwoba. Rero ndabona ari ibintu bitangiye gukabya. Akwiye kwandikirwa, tukamwiyama, tukamenyesha inzego
zishinzwe umutekano hirya no hino, rurahari mu muryango w'abibumbye, rurahari muri Commonwealth. Abo bantu bakadufasha kumwiyama, ariko rero kubera ko atangiye no gushyekerwa bigeze hariya, abantu banamurega niba izo nzego ntacyo zikoze, ngo nabavuga ati ibintu ndimo rwose ndimo ndakabya, ni ukumurega. Uburyo burahari, akisobanura akavuga ko azabireka cyangwa atabiretse, ariko rero arimo aratwangiriza, arimo arazana amacakubiri mu gihugu. Mureba aho asanzwe yarakigeze, n'ubu atararangira, ndetse ushatse kuzana imvugo nziza, ushatse gukora ibikorwa byo kunga abanyarwanda akamaganwa, ndetse hakaba niyo yicwa. Nirwo Kizito Mihigo yazize, nuko yavugaga ati abantu bose ni abanyarwanda, ntibajye hamwe babane basangire ibyiza by'igihugu, kandi kuko byari bikwiriye kugenda. None rero uyu mugabo kandi rero hari n'icyo atabona. Uriya mwana yaramubwiye ati hari abantu mwubakira amazu meza mu midugudu b'abatutsi, ntuvuga ko barokotse itsembabwoko ry'abatutsi. Hari abandi birwanaho bakimenya bakibana hariya ntibagere muri iyo midugudu. Ati abo bantu niba bamwe bazibana muri iyo midugudu imeze neza, bameze neza, abandi bakibana hariya birwanaho birwariza, abo bantu bazabana bate? Ni ikibazo, ni ikibazo. Kandi we abakeka ko bitagaragara, avuga ko bitari muri politiki za leta, ariko rero mu bikorwa birahari, n'abanyarwanda barabibona. Nabo yari yahamagaye, uriya wamubajije kiriya, ni uko abibona, ni uko abyumva. Hari n'abandi nkawe. Ibyo bintu rero ni ibintu bizashyushya imitwe y'abanyarwanda, ugasanga ntibumvikana, bakaba basubira mu byo bavuyemo. Niyo mpamvu rero abantu bagomba ku gahato kumukura kuri iriya mvugo, kumukura kuri iriya ngiro, akiyamwa, atakwiyamwa, atakwemera ubwo bwiyame, akaregwa ndetse akaba yabihanirwa. None se ibintu igihugu cyacu cyabayemo kikaba kigeze aho kigeze ahangaha, ko kiri ku muteremuko, abantu boye kubyamagana, boye kureba uburyo byacika ngo abanyarwanda bajye hamwe basangire ibyiza by'igihugu. Umuntu abirimo abikora tumureba, none se twebwe twaba tumariye iki icyo gihugu? Twaba tumariye iki urwo rubyiruko? Muri make rero ndumva uriya mugabo kuko amaze gukabya, ni ukumwandikira tumwiyama, tukabimenyesha inzego zishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Bazasakuza gusa, bazagira gute, azabireka cyangwa ntazabireka. Natabireka tuzamurege, ariko rero ntabwo bagomba gukomeza kuryanisha abantu, bita kuri bamwe abandi babagira nk'ibicibwa. Ibyo ni ibintu bigomba kurangira, kuko umututsi ni umunyarwanda, umuhutu ni umunyarwanda, umutwa ni umunyarwanda. Ni nabyo Kizito Mihigo yavugaga.
ntabwo yagombaga kubizira ahubwo yari gushyirwa imbere kuko iyo mvugo niyo izatuma abanyarwanda bajya hamwe ibyo byo kuryana bikarangira. None ati ntabwo ari polisi ya leta, ibyo bintu ntaho biri. Arangije ati twubakiye umutwa, inzu yanga kuyijyamo ngo abahutu batazayimutsindamo. Iyo mvugo mwokagira Imana mwe, murabona tugana hehe? Kandi yarangiza ati ntabwo twita ku bantu bamwe, ntabwo ari polisi ya leta. None se uwo mutwa ntabwo mwari mwagiye kumwubakira kuko ari umutwa? Kandi rero kuki se mwubakiraga n'umutwe umwe ko abatwa bose ari abakene, ko atari nabo mwagombye kubakira bonyine, ko mwagombye kubakira n'abahutu b'abakene n'abatutsi b'abakene bose bakamererwa neza mu gihugu? Ahubwo se sindeba n'abirwanaho n'abirwanyeho murimo mubasenyera bakandagara batazi niyo bajya. Noneho n'umukuru w'igihugu ati n'ahandi baterurana, imashini ziraza zigaterurana abantu n'amazu. Aho handi ni hehe? Ntaho. Nta n'undi nzi ufata abaturage agafata ibyabo agasenyagura, ntacyo abahaye ngo niba nakibahaye bumvikane bitegure bashaka ahandi bazajya bagende mu mahoro. Abo bashaka ubwo butaka babutware, ariko na wa muturage nawe abeho mu mahoro. Naho ubundi rero ibintu by'uyu mugabo, ibintu by'abafite iyo ngengabitekerezo bose, niba batabiretse natwe tukicecekera ngo ntitubibarikeshe ku ngufu, kiriya gihugu kizajya inyuma yaho kiri ubu ngubu, kuko babeshya ko ngo hari ubwiyunge, ko abantu bameze neza. Ariko rero ibyo ni ibinyoma, kuko amadisikuru y'uriya mugabo arabigaragaza. Ngayo nguko. umwe mu bayobozi b'umuryango w'abaryankuna RNP ariwe Bwana Ndabarinze yagize nawe icyo atubwira ku ijambo rya Generali Kabarebe. Reka tumureke adusobanurire. Murakoze cyane. Nagira ngo ngire icyo mvuga ku kiganiro James Kabarebe yaherutse gutanga, arimo aganira n'abana bamubazaga. Abana bari bashoje ingando bamubaza ibibazo bimwe na bimwe byugarije umuryango nyarwanda, ari nabyo bimwe mu bibazo bigaragara ko bihangayikishije u Rwanda kandi bigenda bibonwa rimwe na rimwe n'abanyarwanda batandukanye, ariko cyane cyane n'urubyiruko mu bihe bitandukanye. Kiriya kibazo uriya mwana w'urubyiruko amubaza ni ikibazo abana benshi mu Rwanda bibaza cyangwa bagiye bibaza mu bihe birebire bitandukanye, kuko cyagaragaye kuva kera. Ni ibintu leta y'u Rwanda yubakiyeho cyane byo gukomeza kumvisha igice kimwe cy'abanyarwanda ko ntacyo gipfana n'ikindi gice cy'abanyarwanda, cyane cyane bikagaragarira mu matsinda agiye ariho atandukanye nk'uko uriya mwana kuko abivuga. Ni ibintu bigaragara rero, biboneka mu mashuri abana biga, bikaboneka ku misozi nk'uko uriya mwana bivugamo, urugero mu miturire y'abantu, bikanagaragara noneho no mu mitegekere bwite ya leta, kuko niyo winjiye no mu buryo akazi gatangwamo n'uburyo gakorwamo, usanga ari uko nguko leta ya FPR yubatse, kuva mu mirimo kugera mu misozi abantu batuye kugera no mu mashuri aho abana biga. Kiriya kibazo rero nk'uko umwana yakibarije rwose ni ikibazo gihangayikishije umuryango nyarwanda. Wenda ndabigarukaho by'umwihariko nsobanure n'uburyo nanjye ubwanjye mbizimo, ariko nagira ngo mbanze ngaragaza ishingiro ry'ikibazo umwana afite,
kandi n'uwo yakibazaga wenda yumvaga ko ari nk'umuntu ari umuntu ufite ubumenyi buhambaye wenda cyangwa umucurabwenge ukomeye ku ngoma ushobora wenda kugisubiza mu buryo bumunyura, ariko byagaragaye yuko uwo yabazaga ari we General James Kabarebe, ahubwo kuko ironda koko ryamusabitse rimutuyemo, kuko yahise ahimbiramo ikindi kinyoma, noneho asa nk'ushatse gusubirisha ikibazo icengezamatwara n'iyoza bwonko rirenze n'ikibazo umwana yavuga. Umwana yaramubajije ati si mubona mute ikibazo kijyanye n'ivangura rigaragara mu miturire y'abanyarwanda bigendeye ku byiciro mugenda mushyiramo abantu bitewe n'amatsinda mubabariramo, cyane ko hariho amatsinda nyine umwana yasobanuye n'akavuga ati ibyo bintu byaba bitabangamira ndi umunyarwanda muvuga ko muvuga ngo turi abanyarwanda twese, mwarangiza mugahindukira muti ariko abangaba bacitse ku icumu bagomba guhabwa ibingibi byihariye bibakwiriye, ariko abangaba bashigajwe inyuma n'amateka bagomba guhabwa ibingibi byihariye bibakwiriye. Ese abandi bondi basigaye bo bazibona hehe? Bibona bate? Bihinduka bite? Biba bidahaye ivangura mu yandi mavangura? Ese abo bantu bazumva ko koko ari abanyarwanda ryari kandi hakiriho ayo matsinda? Icyo ni ikibazo gifite ishingiro kandi gikomeye. General Kabarebe rero we ntiyigeze abasha kugisubiza kuko cyari kimurenze, ahubwo yahisemo guhimba ikinyoma ku ruhande cyo kumvikanisha kimeze nk'urwenya ariko cy'ikinyoma, kuko ari umuhanzi w'ibinyoma cyane, ni umucurabwenge w'ibinyoma bitanabayeho mu mvugo ze nyinshi cyane, ngira ngo abamukurikira bazi icengezamatwara akora byo kubiba ikinyoma mu banyarwanda, kandi agashaka kukigira ukuri. Ni umucurabwenge wa false memory nk'uko dukunze kubisobanura mu masesengura atandukanye. False memory ni uguhimba ikintu ugashaka kugaragaza ko cyabaye, kuko ahangaha ndagira ngo wenda nanone nse nk'usobanura cyane byimbitse kiriya kinyoma cye cyo kuvuga ngo bubakiye umutwa ngo arangije yanga kurara mu nzu, ngo hanyuma ngo avuga ko ngo yarayiraririye ngo kugira ngo abahutu batayiba. Icyo ni ikintu ni ikinyoma gikomeye cyane, kuko ntekereza ko uwo mutwa nubwo yaba nta n'ubwenge agira, nukabone nubwo arimo kumubeshyera nyine afite ubwenge wenda atekereza mu buryo buri hasi, wenda ntiyatekereje ko inzu yibwa. Ni kabiri kangahe se inzu yibwa nyine? Ninde muntu wagira ubwenge butekereza ko inzu yakwibwa? Aho hantu nukikwereka ngo ni ikinyoma, ariko arashaka kugiha imbaraga zidasanzwe z'uko ubwoko bw'abatwa bubona ubwoko bw'abahutu. Ati umutwa azi ko umuhutu ari igisambo kigomba kumwiba, araryama arinze utwe twose kugira ngo atazamwiba. Bivuga ngo ubwo ahaye agaciro bya bindi mwana yavugaga ati ibyo bintu ntibyabangamirana umunyarwanda, ko umutwa adakwiye guturana n'umuhutu kubera ko umuhutu yiba umutwa. Akongera akanavuga ati kandi koko birumvikana atabacitse ku icumu rya jenoside bakwiye kubakirwa. Aho hantu arahatinda cyane ati kubera ko bagomba kubakirwa rero bagomba kugira uko bafatwa bakagira ibyo bahabwa, byarabisubiramo, ariko arangiza akirengagiza ko akanahindukira kandi akanavuga ngo kandi ngo ntabwo leta ngo ijya ngo ishyiraho ingamba ngo ziha abantu imyihariko. Aho ni contradiction ikomeye cyane, kuko aremera yuko iyo myihariko ikwiriye abacitse ku icumu rya jenoside. Yarangiza ati ariko nanone ntabwo leta ishobora na rimwe gukora ibintu nk'ibyo. Numva yemeranyije n'umwana ko leta idashobora kubikora, ariko kandi yarangiza agahindukira ati ariko irabikora ku bantu aba nabo. Ati kandi kabikorera n'abatwa, ariko abatwa bakaba batanashaka kuba muri za nzu kubera ko abahutu baziba. Urumva ibyo bintu bwabyo ikikwereka ko kubiba urwango ntabwo ari ikintu cy'impanuka cyagwiririye FPR, ahubwo niho politike yabo yubakiye, gutandukanya abanyarwanda bo b'ingeri zitandukanye b'amoko yose, kugira ngo ayo moko atazigera na rimwe yibona ko ari abanyarwanda. Bivuga ngo rero ukurikije ibyo Kabarebe yavugaga, ahubwo ndi umunyarwanda nta n'icyo yabimaze, ahubwo nibamese kamwe bashyireho iyo matsinda bayemere bemeze ko hari. Ariko nanone biranagoye, kuko none se nibamara kwemeza ko hari noneho iryo vangurano ryo bararyandika mu itegeko nshinga, bemere ko noneho umutwe atagomba guturana n'umuhutu kugira ngo atazamwiba, umuhutu atazamwiba. Bongere bati kandi wa wundi wacitse ku icumu nawe akwiriye kugira ibyo ahabwa byihariye kandi akanubakirwa. Wenda nabyo nuko atabigarutseho yagagombye no kugaragaza ko umwana yamubajije ati kuki babubakira ahantu habo hihariye, aho hantu kuki atahamushubije mbese.
wa mugari kuki bashyiraho imidugudu yihariye y'abacitse ku icumu, kuki uwo muntu batamwubakira mu kibanza yari asanzwe atuyemo ahantu ngo bamushyire hagati mu bandi, noneho ibyo bintu bigaragare ko yubakiwe koko yenda yubakirwa ariko muri quartier mu nsisiro zituwemo n'abandi bantu. Ikintu cyo gufata umwana yabajije ati insisiro zihariye ibyo bintu byaba bitazabangamira ndi umunyarwanda, ati ko bishobora kuba bigaragaza abantu bo mu itsinda runaka bahuriye ku kintu runaka, ese babandi batibona muri rya tsinda bo iyo babonye icyo kintu batekereza iki? Nicyo kibazo umwana yabazaga. Ni nka biriye nyine byo kuvuga ngo hari inzibutso ngo za jenoside yakorewe abatutsi kandi hari n'abandi banyarwanda bapfuye batagira aho bibukirwa. Icyo kintu umuntu aho hantu umuntu yahageze utekereza aribaza ati ariko se abandi baba barapfushije bo harya bo ababo bibukirwa aho? Icyo ni ikibazo kibazwa benshi, ukibajije ahita afungwa agacira bagakatirwa bakamushyiraho bakamugerekaho guhakana jenoside, bakamugerekaho kuba yemera ngo jenoside ebyiri n'ibindi byaha byinshi cyane. Umwana rero yamubajije rwose ikibazo cyumvikana ariko yagikwebye bigaragaza rero yuko ari kuvangura abanyarwanda ni politike ya FPR y'abacurabwenge babo, ntabwo ari impanuka rero, si n'ikintu kibagwiririye ahubwo ni ikintu bashyize imbere cyane. Aha rero ndagaruka ku aho nari ntangiriye mvuga ko iki kibazo uyu mwana yibaza atari we wenyine ukibajije mu Rwanda, ni ikibazo kigaragaje kuva kera. Nanjye wenda abo nabigarukamo kuko natwe twiga mu mashuri niho twatangiye kubonera ibyo bintu, kandi abana b'amoko yose aho ndabisubiramo neza bari hagaze twaraganiraga tukaganira rwose. Umwana akakubwira ati ibi bintu byo gushyiraho gahunda zihariye ku bana bamwe ngo barokotse jenoside yakorewe abatutsi, abandi barihirirwa na FARG, abandi barihirirwa na Minaroke, ukaba bahayeho mu buryo butandukanye, ati ibi bintu bizasenya igihugu cyacu. Ibyo ni ibintu byabayeho nanjye ubwanjye niboneye kuko nanjye nize muri ibyo bihe muri za 1996 na 7 na 5 twarabibonaga buri munsi kugeza mu 2000 na 6 na 7 turi bakuru rwose twigana za kaminuza, ari naho bamwe mu banyarwanda b'urubyiruko rutoya rwari ruto rwiga muri za kaminuza batangiye guhaguruka batangira kurwanya icyo kibi. Bamwe barabifungirwa, abandi bahagarikirwa amashuri, babashinja ngo bagiye kugira kaminuza inguverinable. Barahari, amateka arazwi arahari, naho ngaho hanashibutse rwose amashami ariho ubu ngubu y'urubyiruko rwahagurutse rugashaka guhumura abandi banyarwanda. Ariho havuyemo ba Sankara, havamo ba Kizito Mihigo, havamo ba Nyamihirwa Gerard, ba Ntamuhanga Kasiyani, ni benshi. Urutonde n'ururerure, n'abandi benshi, natwe twese n'abandi benshi. Ibyo ni ibintu tuzahunda umwanya tukabiganiraho, ariko iki ni ikibazo gihangayikishije abanyarwanda kandi naho cyanaturutse. N'uyu mwana rero ibyo avuga abazakabarebe ni naho nyine ruzingiye, naho ngaho nicyo gituma urubyiruko ruhaguruka. Uyu nawe araje ahaguruke, nuko wenda buriya bagiye kumuronda, babazaga n'amazina yabo, buriya bagiye kumuronda n'ababyeyi be n'ahandi hose ku gasozi bafite uko bazamugenza. N'ejo bajya kumukumva ngo yiyahuye cyangwa yagize izindi mpanuka zidasanzwe, kuko ntibashaka ijwi umuntu uvuga ibibi byabo. Iki rero ni ikikwereka ko bananiwe, iyi leta ya FPR yananiwe. Ntabwo rero bazica abantu bose ngo babamare, ntabwo bakica umwana nk'uyu n'abatekereza nkawe ngo babarangize, kuko ni benshi. Hari muri rasare buriya benshi kiriya kibazo ngira ngo bari banacyumvise neza, ahubwo batunguwe no kumva akibajije. Rero ni ikigerekana ko igihe kigeze ngo ibintu byose bivugwe, kandi bivugwe mu mazina yabyo, byitwe amazina yabyo, noneho abanyarwanda tubashe gukira. Ntabwo ushobora gukira indwara rutayirasi. Aha rero harimo iki busobanuro burebure, tuzafata igihe kirekire cyane dusobanure tuvuge byinshi birenze ibyo, ariko ubu none ahangaha nagira ngo ntangarize abanyarwanda ko tugomba twese guhaguruka tukarwanya izi mvugo mbi, kandi tukumvira ijwi ry'urubyiruko rwacu, rw'abana bacu b'u Rwanda, kugira ngo tuzarage u Rwanda abana bacu bazavuka nyuma, u Rwanda ruzira
amacakubiri ruzira urwango nkuru nguru nyine rubibwa na leta ya FPR. Niyo mpamvu rero iri jwi ry'uyu mwana tugomba twese kurigira ryacu, hanyuma tugafatanya kugira ngo dukore urukubake u Rwanda ruzima ruzira amacakubiri n'ivangura, aho abana bacu bazagira bazabana neza mu gihugu bakiyumvamo bose nta vangura iryo ari ryo ryose. Murakoze. Bavandimwe inshuti za Radio Ibuka bose, igice cya mbere cy'ikiganiro twari twabateganyirije uyu munsi kirarangiye. Mwibuke ko twaganiriye ku magambo y'urukozasoni yavuzwe na Generali James Kabarebe, amagambo agaragaza ko ari umwe mu nkingi z'ivanguramoko rimaze kumunga u Rwanda. Iryo vanguramoko twarigise apartheid, kandi tuzakomeza kubivuga kugeza igihe rizarangirira. Rigomba kurunduka, tugomba kurica muri kiriya gihugu, tugaca inzigo bari kubiba. Ndagira ngo nshimire abatumirwa batanze ibiganiro byiza uyu munsi, kandi nkabararikira kuza kurikirana none igice cya kabiri cy'ikiganiro dusobanukirwe, nanone kizavuga kuri iyi ngingo yerekeranye n'amagambo General Kabarebe yavuze n'ibindi bikorwa byose by'ivanguramoko bikunze kuba mu gihugu cyacu. Abo batumirwa bazaba banyuranye, si umuntu umwe, si babiri, si batatu. Tuzabaza abanyarwanda benshi bazi amateka y'igihugu cyacu kandi bakurikiranira hafi, bazi biba muri iki gihe, bazi akababaro k'abanyarwanda, bakadusobanurira bakatubwiraho ari amagambo nk'ari ya Kabarebe ashobora kuganisha abanyarwanda, bakatubwira n'uburyo wenda twakoresha kugira ngo dufatanye n'abanyarwanda bari mu gihugu n'abari hanze bose guhagarika uriya muvuduko w'inzangano urangwa n'urwango n'ivanguramoko hagati y'abanyarwanda. Bavandimwe inshuti za Radio Ibuka bose, ikiganiro dusobanukirwe gitegurwa kandi kikabagezwaho na Radio Ibuka bose. Uyu munsi ni nge Ndagijimana Jean Marie Vianney wakibagejejeho, nkaba ndi umuyobozi mukuru wa Fondation Ibuka bose rengera bose. Murakoze kandi Imana ikomeze ibarinde.